umurozi wose wakuroze, kila mchawi ambaye alikuloga aramenya ko Kagitumba hari anajua Imana. Kagitumba kama kuko Mungu. Buri imbaraga zose z'umwijima, Kila nguvu za giza zirarekura ubuzima bwawe. zinaondoka katika jina la Yesu. Abiringiye Uwiteka Wale ambao wanamwamini Mungu bameze nk'umusozi Siyoni kama kilima Sioni, utabashika kunyeganyega. hawatigiziki. Imana yabwiye Kuro, Mungu alimuelezea Kuro, iramubwira ngo nzakenyuruza abami yatatosha ndafua watu kugira ngo ili ukenyere. wewe upate nguo ya kufa. Hari abantu Imana igiye gukenyuruza ugakenyera. Haleluya. Kuna watu ambao wanaenda wafua. Umaze igihe kinini mu byaha, Unamaliza siku nyingi ndani ya shida, wakoze ibyaha urashahisha, au umetembea ndani ya dhambi siku nyingi. ariko uyu mugoroba wongeye gukumbura Imana. Leo tena unamkumbuka Mungu, Wongeye gukumbura ibihe byo gusabana unakumbuka n'Imana. wakati ya kutembea na Mungu. Urashaka kongera gukorera Imana, Unapenda utembee na Mungu. ukava mu kabari ugakorera Imana, Unatoka ndani ya baa unakuja kutumikia ukava mu Mungu. busambanyi ugakorera Unatoka Imana, kwa uzinzi unakuja kutumikia Mungu. ukava mu magambo ugakorera Unatoka Imana, ndani ya maneno unakuja kutumikia Mungu. ukareka kubika inzigo ugakorera Imana, Unaacha mambo mengine unakuja kutumikia Mungu. ukareka guhingira ku miti y'abapfumu ugakorera Imana. Unaacha dawa za kishirikina unakuja kutumikia Mungu. Uyu mugoroba ukaba ubona ko Yesu ari igisubizo. Leo magharibi unaona kama Mungu ni wa thamani ndani ya maisha. Uhaguruka utambuka uze hano imbere, Tunapenda uje hapa tukuombee. dufatanye n'abakozi b'Imana kugusengera Imana ikwambika imbaraga Mungu tukuombee zo kugira ngo usohoke mu byaha. juu utoke ndani ya hizo dhambi. Nta soni biteye gukizwa. Hakuna haya mbele ya wokovu. Mwene data naturutse Kigali, Mimi nimetoka Kigali, sukuza kukwiyemeraho, sikukuja kujivuna. naje kugira ngo ndebe ko wakiza ubugingo bwawe. Napenda niangalie kama maisha yako Umvise ikintu, nisikilize. umubiri n'amazi ameneka ntayogwe, Mwili ni kika kidogo utaweza kufa, wagenda uruhuhe, kwa saa kidogo utaweza chawika. haguruka utambuka uze hano, Simama, njoo karibu. haguruka wiherereza. Simama ndugu. Imana Karibu ikubariki rafiki yangu. Mungu akubariki sana. Nta soni biteye mushiki wanjye. Karibu dada yetu. Abantu bumva ko bamaze kugwa, Watu ambao wanasikia kama walishaanguka, bakaba bashaka kongera gukorera Imana, hawapendi, hawasikia hata hamu ya Mungu. muhagarare nta kibazo. Na nyinyi musimame. Waraguye, Imana yagukamutsemo, Mungu amekupita pembeni, na wewe simama. tambuka wihuse nkubwire. Hata uko kule simama. Wabura umukobwa mwiza cyangwa se umusore mwiza, ugasuhuza bushaka budashaka ukabareka, jya umenye ko iyo abiguhaye ishoboye kubikunyanga, ibyo bigushuka bizashira. Impamvu mukora ibyo ngibyo nuko muri bazima, mufite amaguru meza n'amaboko mazima, mufite imibiri myiza na kikubongamiye, ibyo bigushuka bizashira. Hari abantu baguye, Kuna watu ambao wamerudi nyuma, bataheruka no mu nzu y'Imana. siku nyingi hawafike ndani ya nyumba ya Gusa mu Mungu. nzu y'Imana ku cyumweru gusa, Siku ya Mungu ndio siku wanakuja kwenye kuzuza umuhango, Ha? kuzuza imihango gusa kukijijwe. Aha, kuja tu kueneza hesabu. Muri wowe urabizi mu mutima wawe Wewe peke unajua ndani ya roho yako Imana yagendeye kure yawe, kama Mungu iko mbali yako. icyatumye Imana igusiga, tunganye ibidatunganye, icyatumye Imana igusiga, tunganye ibidatunganye. Cyatumije Imana igusiga kuri rya Satani kugira ngo uyu munsi wihane. Kilichoacha Mungu anakuacha kwenye ulimwengu ni itumikie Mungu. Icyatumije rya joro udapfa no kugira ngo Imana Iliacha ikwihane. hiyo usiku au kufariki ni Mungu alipenda umutumikie. Ndimo ndareba abantu bane bicaye barimo baragwana n'umutima. Mimi naangalia watu 4 wanagombana na roho ili wakuje mbele. Muri wowe urabizi ko inzira zo gukizwa uzitakikurimo. Unajua kuokoka, wokovu haiko tena, na hamu ya neno ya Mungu haina. Tambuka muri uyu mugoroba gusengera Imana. Njoo karibu ndugu. Naturutse Kigali kugira ngo ufashe gusenga. Nimetoka Kigali kwa ajili yako. Gukizwa nta soni biteye. Usisikie haya. Karibu. Ninge Karibu
muvandi iyaba narifite mukomera mana amashi urushango nyiguhe kubera urukundo nkunda Yesu karibu mubyeyi kwiby'igiciro byose ifeza n'izahabu kwibyo byose biri mu biganza byawe mama tambuka karibu iyo nza kubigira nari kubiguhesha iki kwibiganza byanjye byuzuyemo amavuta ngo mu minsi yashize nakoze icyaha gikomeye ndakwicisha mbese urumva nkwiriye nyuma yo gupfa warongeye urazuka ntiwazukana inzigo uzukana imbabazi ngo mwitegereze icwa n'isoni z'ibyo nakoze urambwira uti nshuti yanjye humura ngo mwitegereze icwa n'isoni z'ibyo nakoze urambwira uti nshuti yanjye humura ninjye nakwicishije mana we nakoze ibibi hombeka amaso ari wowe upfa hombeka amaso yawe umva iyo ndirimbo ninde wakwemera ukuntu wakozwe n'isoni ku manywa bakwambitse ubusa wari wibereye mu mutuzo ijuru ryose rigusingiza ubudaca wari wibereye umutuzo ijuru ryose rigusingiza ubudaca katuzamurira Imana icyubahiro haleluya Bwana sifa reka nsaba abashumba wachungaji njoo utambuke mwegere please man of God come and pray for these people reka nsaba abashumba begere hino Imana yabwiye ko Mungu amemwambia kuu iramubwira ngo nzakenyuruza abantu ikimwambia minda wavua wale kugira ngo ukenyere upate nguo ya kuvaa bene data muri hano ndugu uliyempatikana hapa Imana igiye kugutabara wakati Mungu anaenda kusaidia iguhereza umugisha inyaza abantu inakupa mibaraka kwa kutokea watu reka mbigusobanure neza acha mimi nikueleze vizuri mwese muri hano nyinyi wote Imana yakwemereye inzu hano Kagitumba Mungu alikubali upate nyumba Kagitumba kandi Kagitumba tena Kagitumba nta kibanza kidafite ugituyeho hakuna parcela ambayo haina mwenyeji nta nisambu idafite uyibarujwe na hakuna shamba ambayo haina mwenyeji none ibyo Imana yakubwiye bizava sasa vile Mungu alikuahidi vitaenda wapi Imana ibwira Kuro Mungu akamwelezea Kuro iramubwira ngo nzakenyuruza abantu akamwambia ndavua wengine kugira ngo ukenyere ili upate mangu ya kuvaa hari abantu Imana igomba guteza ibigeragezo kuna wale Mungu anapasha waletea shida bakagurisha wowe ufite make ukabagurira ulipe deni zako ugasigara Imana yavuganye nawe unabaki sehemu ile Mungu amekuwekea yabwiye Kuro iramubwira ngo nzakugenda imbere nilimwambia Mungu ndakutumia ahataringaniye ngira gute ile sehemu hakuba fasi mje nitakutengeneza ni Imana yonyine kugenda imbere ni Mungu peke yake sio binadamu abadamu bari hano benshi barabyaye mama wote mama kwa mahali hapo wamezaa igihinda yagufataga wakati ulikuwa na mimba wirukanse ujya kwa muganga ulikimbia kwa hospital umugabo arakubwira ati sheri mume akikwambia sheri ndagukunda nakupenda humura urabyara amahoro utazala kwa usalama igise cyagufatira kuri gatatu mimba wakati napokuluma umugabo agakubitamo akabara gatatu tugenda mwanaume anasema ati twende iyo mugeze kwa muganga wakati mnapofika kwenye hospital muchumba barakubagiramo hiyo chumba ambao wanakufanyizia operation umugabo murinjirana cyangwa asigara hanze mume munaingia au nabaki nje iyo asigaye hanze wakati anabaki nje usigarana nande mu nzu unabaki na nani kwenye chumba si Imana yonyine ni Mungu na dokta nyoko bukwe yakubwiraga ngo humura mama ukwe yule ambaye alikuwa kwambia pole araza agasinya ko nupfa nta kintu bazabaza anakuwa anaweka muhuri kama kukufa watauliza ukinjira mu chumba bakubagira unaingia wewe na Mungu na dokta ugasigarana na dokta wewe unabaki na dokta iyo vagato iyo sigaranye na dokta wakati unabaki na dokta huko kwenye chumba icyambera gutera ikinya ya kwanza anakuweka hiyo dawa ambayo ya kuleta usingizi akegera muri laboratory anaingia kwenye laboratory agafata ibyuma bikuba anakamata chuma ya
Imana yavuganye nawe ko izakugenda imbere. Mungu amekwambia kama atatembea na wewe. Dogiteri agishakisha ibyuma. Wakati dokta ngana atafuta chuma huko, agasanga umwana amaze kuboneka. Anakutana mtoto amepatikana. Ataragukozaho n'icyuma. Haya bado na haya gusa kumwili yako. Imana igiye kukugenda imbere. Mungu anaenda kutembelea. Bizamenyekana ko ariyo yakugiye imbere. Kama Mungu ametembea. Wahaguruka ugatera haleluya. Dore igihe cy'ubugomba bwawe. Aramubwira ati haguruka shika amakura Pasa fata mikrofone tubwiriza ubutumwa bwiza. Kamwicare. Muri hangana mfashe mu Giswahili kuko nibyo bijya binyorohera. Mwicare, ndabizi tugiye gutarama uyu mugoroba. Ngiye kwinjira mu mwanya wo guhanura. Sambana zose sangwanyaga wasiribati Golgotha ndetse n'ibisingizo